Sasha mura urahangaha byagenze gute kugira ngo urahangaha? Ndakeka ko bakubwiye mbere yuko nza sinarize ko mpa gusanga ijoro ryashize badufatiye mu gikorwa tuba turimo nubwo amasaha yari yarenze ariko twa turi muri shooting y'indirimbo itarasohoka mfitanye na mugenzi wanjye w'umuhanzi gafite so ndakeka mpamvu badufatiye ari uko wenda twari turi benshi ariko abo twa turi kumwe mu kazi bari bari ukwabo akindi kibazo badusanganye wenda twa turi kumwe amayoga se twa turi mu kazi gusa so twazinze ibikoresho rero twubaha leta itujyana aho ishaka badufashe ejo ngomba ko uyu munsi ni uwa kabiri so ashobora uburyo bivuga ntabwo wemera hari kumwe n'umurimo wakoze bo ikosa ritandukanye n'icyaha kuri njyewe ikosa twa turirimo pe kuko hagiye haza abantu wenda batari bari ngombwa ariko nanone ukaba mutasubizayo umuntu amasaha yageze ndakeka ko polisi itakora ibindi bishaka kuturaburiza ahubwo wenda ni inzira nziza yo kumvikanisha rimwe na rimwe ukuntu umuntu arengana none se ushaka kuvuga yuko kwa mwari nta bindi ndenzaho byinshi sasha wumvikanye ubwira panda ko nta rukundo babafitiye kubera ko ntago ibi bintu twa turimo nta indirimbo buri munsi turazikora muri covid twakoze indirimbo ndakeka ko wenda nta tegeko bavuze ngo ntimuzongere gukora video so ariko ibikorwa byose bikorwa nyuma y'amasaha bisabirwa uruhushya mwarimo rufite ngiye ku giti cyanjye nari mfite uruhushya ariko ubwo wenda timu y'abandi dukorana n'ukuntu bagiye batumira sinzi uburyo babikoze kuko njye narebye abo dukorana twegeranye dushaka kuba twabonana uruhushya yego uri gushinzwe ngo kuba watutse n'umupolisi sosho nibyo ntabwo mbizi kuko namutukiye bamfashe njyenyine abantu 39 mwari muri kumwe kandi amabwiriza yo kwirinda covid avuga yuko abantu bagomba kwirinda kuba ari benshi ntabwo byumva ko byaba ari ikibazo ni ikibazo ariko urebye uburyo wenda twa turi gukora nkeka ko bitari bibangamiye abantu nta muntu aregeranye n'undi kandi abari bari mu kazi bari batarenze 15 harimo abafata video harimo abategura umuhanzi uko yambara gutyo abantu barabizi ni ahantu hanini hangana nk'aho hose tuba turi gukorera numvaga mfite ntabwo twe twegeranye ku buryo twateje akavuyo usibye akazi twari duhugiyemo byanabaye bigitangira ntabwo ni indirimbo yitwa amata irasohoka vuba bazayumva inshallah hamwe n'ibindi byose situation mwari murimo gushutinga iyo video yari bimeze gute situation yari nziza twaba turi kumwe n'abantu dusanzwe tugirana inama tubwira sosho nk'icyamamare igira ubutumwa ugenera abanyarwanda mu buryo bakirinda covid muri iki gihe imana ibatize ubuzima imbere hazabe heza urakoze shosho Irene muri ndahabi karame mubyeyi kuzi nk'umunyamakuru wa isibotsi yego cyane the choice life turayikurikira uyu munsi kuri hano impamvu ndi hano twafashwe mu batubahirije amabwiriza ya kubura yo kwirinda coronavirus nge nkanje nahageze mu masaha yarakuze nkiri mu kazi n'ubundi cyane ko ndanabisabye n'uburenganzira nasabye uruhushya rwa movement clearance unyemerera gukomeza akazi muri ayo masaha kabone naho tuzaba zarenze nemerewe gukora kugeza saa kumi z'ijoro so nahageze rero nsanga bari gushutinga video nari njyanywe n'akazi n'ubundi n'umukameramani wanjye arimo wabura muri aba ngaba urabizi nta kintu gisimbura inkuru ariko mu bihe nk'ibi bitoroshye byo kwirinda coronavirus tugasabwa kugira imyitwarire itandukanye impamvu rero nafatiwemo nuko nari ndi kumwe n'abantu batubahirije amabwiriza kandi birumvikana neza ko nta kindi gisimbura nyine fatwa kwigishwa ariko ku giti cyanjye imbeto uruhushya ahubwo ikibazo nende kumwe n'abantu badafite iki uruhushya hari magambo se wumva warenganye ahubwo narenganye mu Rwanda nta muntu ugira urenganya ntabwo narenganye ahubwo rimwe na rimwe nahise mbona ko twibeshya ku mpushya duhabwa ku buryo ushobora kuba urufite uri kumwe n'abantu benshi batarufite ukaba uri mu ikosa ukagusiga ikosa niyo mpamvu I don't complain ntabwo complaininga ahubwo dukomeze twirinde coronavirus ntaho irajya rero ubutumwa
wenda bwihariye kuba umuntu uri mu basanzwe barwanya yuko bakora ubukangura bwo kugira ngo icyorezo kihashye bakaba nabo bafatiye mu bangije amabwiriza oya sina yangije ahubwo nafashwe ndi kumwe n'abangije amabwiriza komeze n'uwe utumutanga ubutumwa ntanga nuko coronavirus iracyari ntabwo irajya n'abanyamakuru mwese muri hano mwanunze kamera ejo waza hano ugatanga kano ka interview ngira ngo byo so ubwo rero ubwo rero ikindi nko kubahanzi imisi nabo bamerewe neza ni mu bihe basabwa gushutinga amashusho ya nijoro agaragaza mu image ya nijoro kandi nijoro murabizi ko haba hagiye ingamba zo kubahiriza kafyu bivuze ngo barasaba ko baba tricky cyane bakirinda cyane kugira ngo batagwa badakunganana na police cyo ni kimwe abanyamakuru nabo ntibishinge impushya bahabwa ngo bazikoreshe mu buryo butari bwo hari kandi kabazo mufite kandi mwatsipanira operation yo kufata abantu ko yagenze ibikorwa byo gufata abantu bya police nuko twamenye amakuru ko hari abantu bahuriye hamwe mu Rwanda kimihurura abantu 39 mu byukuri tukagenda tugasanga bari mu rugo rumwe rw'umuntu utari muri iki gihugu utuye muri Amerika barenze ku mabwiriza yo n'ingamba zo kwirinda icyorezo cya coronavirus uko ari 39 rero bafashwe tukaba tubaberetse mu itangazamakuru ariko tugira ngo abanyarwanda bose bamenye yuko mu by'ukuri ibikorwa byose binyuranye no kubahiriza amabwiriza n'ingamba zashyizwe zo kwirinda kino cyorezo ko bitemewe kandi tubabwira yuko tuzakomeza kubafata dushimira n'abaduha amakuru muri aba bantu harimo abavuga ko bafite uruhushya abivuze iki kuba hari abantu bifatanya n'abandi bakajya mu ibyo bikorwa bamwe muri bafite uruhushya iyo uhawe uruhushya ntabwo bivuze guhabwa uruhushya rubuze kurenga ku mabwiriza ahubwo ni uruhushya rugufasha kugira ngo ukore ibyawe cyangwa se akazi ukora cyangwa se ari aka leta ari akawe ku giti cyawe urugero nk'abavugaga yuko bafite uruhushya bakaza kuba bafatwa muri icyo gikorwa yuko barenganye yuko polisi itanabakunda ntabwo ari byo uruhushya bafite ni urukora ibyabo mu gihe cyagenwe kigaragara mu ngamba zafashwe niba ari kafyu bakabibahiriza abantu bafashe saa yine z'ijoro zirenga icyo ni kimwe icya kabiri uwabahuje aho atuye muri icyo kiciro yafatiwe muri Gasabo muri Kimihurura ibyo kuvuga rero yuko mu by'ukuri ndetse bamwe batekereza ko banarengana ntabwo ari byo kubera yuko amakosa bakoze aragaragara yo kuba bahuye ari benshi amasaha yarenze bagenda mu buryo butemewe ariko noneho n'abanyamakuru bavuga yuko bari bafite impushya umunyamakuru se ajya kugira uruhushya rwo kujya gukora ibitemewe cyangwa se kureba ibitemewe akahurira n'abantu 39 mu rugo nyuma y'amasaha ya kafyu ntabwo ari kuri radiyo nta nubwo ari kuri televiziyo nicyo tubahera impushya n'ayo makuru yagiye gutara n'ayo gukora ibintu bitemewe aratara amakuru y'ibitemewe ntiyabwira inzego z'umutekano cyangwa iz'ibanze yuko hari abantu mu by'ukuri bashobora guhura bakanduzanya coronavirus urumva yuko ari amatakira ngo ye ntabwo byemewe ibi byo bavuga byose ntabwo byemewe kandi n'abantu bangahe kandi ibihano byabo biba bimeze gute aba bantu ni 39 barabanza bipimisha coronavirus ubwabo icya kabiri baratanga amande ariko noneho hari n'abo turebe yuko turi bukurikirane hari umwe muri bo watutse umupolisi uriya muhanzi soshomora watutse umupolisi ibyo nabyo turabikurikirana turebe niba koko ari byo ariko byagenze ashobora no gukurikirana mu rwego rw'amategeko kandi ko abihakana yatutse gute umupolisi n'abamwagize ntabwo ndi buvuge ibyo yamututse ibyo ni amakuru twahawe n'abapolisi turabikurikirana turebe ishingiro bifite ariko n'ubundi n'abakora amakosa urumva ko nubwe none aha ngaha ntabwo yavuze yuko yakoze amakosa warumva ngo ari uko polisi itabakunze polisi yakwanga se ikaguha uruhushya uriya mugabo afite uruhushya rwe kuva kuri 18 kugera ku itariki ya mbere akora ibye ariko yubahiriza amabwiriza yo kwirinda coronavirus muri telefone ye mubajije mwasanga polisi yaramuhaye uruhushya yamwanga se ikamuha urwo ruhushya yamwanga se igasanga ari kumwe n'abantu 39 ashaka yuko bandura coronavirus ikabafata ikabashyira hamwe kugira ngo ibabwire bibanipimisha barebe ko ari bazima ariya ni amatakira ngo yitekereza yuko mu buhanzi mu bugeni mu itangazamakuru abantu ibintu bakwiye gukora bikwiye kuba bigendanye n'amabwiriza yo kwirinda coronavirus ntabwo bakwiye gutandukanya n'amabwiriza yashyizweho kandi muri iyi minsi hatangiye igikorwa cyo gukingira hirya no hino mu gihugu
ntabwo bishoboka yuko abantu bari kucyitwaza ngira ngo byagiye bivuga yuko n'inzego zibishinzwe yuko ushobora no kwandura ariko noneho turanabizi yuko n'abantu batari bakingirwa bose byumvikana rero yuko ubu ngubu rwose buri muntu akwiye kurinda mugenzi we kugeza igihe ingamba zoroherejwe kandi zigenda zoroherezwa murabizi iyi gishye twari muri lockdown aho tubiviriye mu burere bumwe nanone busigara butagerwamo cyangwa butagenda nkuko izindi ntara zagendaga cyangwa utundi turere none jo hashize byarakomorewe birumvikana yuko mu byukuri abantu babakwiye kwihangana ntibaduhuke kugira ngo birinde kino cyoroshye ntabwo twarize yuko aribyo twabwiwe n'amakuru tumenye tugiye kuyakurikirana kugeza ubu rero ntabwo navuga ngo ni ibihano biteganyijwe n'ibindi nuko buri bugende ariko nacyo tugomba kukivuga ko mu gihe abapolisi basanze uri mu makosa cyangwa se uri mu kazi kawe ukwiye kumva inshingano zawe nuko bakubaza ukabasubiza nta gushyamirana na polisi cyangwa ushaka gukoresha amagambo asesereza cyangwa se atesha agaciro umupolisi uri mu kazi ntabwo byemewe icyo ni ikintu abantu bose bakwiye kumva yuko bagomba kukirinda nk'uko umupolisi aramutse arenganyije umuturage akurikiranwa agahanwa umuturage nawe urengera akaba yatuka polisi akaba yashaka kwitesha agaciro mu gihe abapolisi bari mu kazi kabo bamenye yuko bagomba gukurikiranwa akenshi turi kubona ari urubyiruko ryacu hano hantu ni iyihe nama watanga ku rubyiruko rutegura inama twaha urubyiruko twayitanze kenshi kuri televiziyo kuri radiyo ku mbuga nkoranyambaga kuri Instagram kuri Clubhouse twagiye tubabwira uburyo bagomba kwitwara tubabwira yuko mu by'ukuri ari bo bantu bakwiye kwirinda bakarinda n'abandi n'abakuze mu gihe babirenzeho batazumva yuko bo niba bumva ko coronavirus itabareba ibyo polisi ntabwo ibizi polisi izabareba babimenye kandi yuko bazabifatirwamo bakabihanirwa.